Nita kuryohera birakureba, gipfa kuba wampaye amafaranga yasigaye karimo akiri mu mifuka yanyu, yari ayanyu. Barimo arakora umurimo wa Yanga. Ntaretse ariko nkababwira ko ntunze n'umunwa, ntunzwe n'umunwa. Katawutu ni amaguru yaranamuhombeye ngo bari i Burundi, asigaye yirukanka muri ntuza muri sagapuraje. Ufite akabike aho ngaho? Umukobwa yiyakira akabike hariya, arabona cyakunze ariko kitazi kuvuga. Abantu b'umuco ntabwo bapfa guhubuka kuvuga. Ni nkanjye nyiri kubabwira, mfite umuco, mfite uko ngenda, nditonda. Jyewe bakobwa nimutanyiteretera murakapfa, sinzababwira, murakicwa n'uburofa. Mujye mumbwira. N'ikindi kinjiye kimeze nk'ingunguru. Abo bareba umukobwa rwose ushobora kubona bavuga batarwana, ariko cyane bodyguard zampamagare. Iyi wagira ngo ntungwe no gukora cyane, gukora se nkawe. Nukora urakora, urakoze cyane, ufite ubwenge, nuko ari buke, ufite ubwenge buke aho kuyashima urimo urayatuka. Well, Sawa. your crime and punishment. How could I not? Urasa n'uri mu gihano, kuki nakwibwirira? Me. Uravuga iki? We'll see. Tuzabona. Call me. Uzampamagare, call me. Filime yiswe nde? Fatal Call. Uzampamagare kuwa kabiri, call me on Tuesday. Kuri mardi, hariya mardi si uwa kabiri na? Reka mbanze mbivuge mu Gifaransa, hari ukuntu njya mbivuga: lundi, mardi, mercredi. Okay, ni kuwa kabiri. Umukobwa amutereta akamubwira ngo uzampamagare kuwa kabiri. Hey, hari abakobwa baba bameze nk'amashitani, ugasanga umwaka urawukukanye wakuze. Ejo bundi yaranyibwiriye ngo abo umugore barandoze uwa mbere, ariko bafite umugore wa kabiri, hari umugore wa mbere. Aho ugenda ukikururira umugore, ugasanga ni shitani uhamagaye, imyaka ikakubungamo mpaka Didiye nta gikarabo, umutwe rwose wuzuyemo imvuvu n'ibintu by'ibyondo. Didiye agenda muri bodaboda. Oh, wa Nyamagabe, ndavuga wa Nyamagabe. Ha, ndabazi sha, ndabazi. Nta lift namuha umuntu unuka nk'ihene y'isekurume ishaje, zimwe zifite ubwanwa. Imodoka yawe yanuka nk'isekurume. Umugabo yageze hano saba ko kunywa. Umukobwa umunsi barasohokanye, mwiza, umukobwa mwiza. Interesting. Mwana nyagasani, umunsi ni agatangaza uburyo wahisemo turimo guteretana. Umukobwa ni mwiza byo, va kuri bya bindi by'amatimba, igikorwa kigushingiye ukajya muri vampire. Aho ngaho muhagararanye harimo ibirakaye, sinzi aho cyagiye. Ahubwo ukabona afite utubuno tw'insumbane nk'uwo bajyahe. Ndababara buri uko ngeze hano matimba ndimo gutambuka, ndavuga abana b'Abanyarwanda bagiye he ko batunazemo ibivejuru? Simbatutse, mbarasa ibyubahiro, bajyaho ni ibikorano bya nyakupfa. Ikikorwa cyajya no kuvuga ukumva kirayiritira nka pipe. Niko uyu munsi urampa 500 ugarure desase nkani. You keep secrets too. Umugabo yarebye umukobwa, umukobwa aramureba. I do. Mana yanjye, nanjye uranezeza. One that needs rescuing. Akindi wakwifuza kumbwira menshi? Umukobwa yitwa Amy. You read people pretty well. Uzi gusoma abantu neza cyane. Keep Bituma mbaho, it keeps me alive. Imigongo yarayitamye. Si urumogi ni ikintu kibi, abantu barashize. Ah, igikobwa umunsi wa date wa mbere, umunsi wa mbere wo ku filime yiswe nde? Fatal Chase. Uguhamagara kuri telefoni kubi matama arareshya hano, kubita n'igikorwa gifite ijigo rimwe risumba irindi. Narumiwe, Abanyarwandakazi bagiye he ko dusigaranye ibive hejuru, vampire gusa? Fair enough. Hariya icyo nabonye cyari gihirima ngo wajya ni ingunguru. Reba umukobwa nibwo agikanguka, ni mu gitondo, arasa neza. Bakobwa ba Matimba, abakobwa b'igahanga na Nyakariro. Word. Mwakwiza kujya muryama uboroshe, wanyoye n'icyayi, ku buryo mu gitondo utabyuka ufite ifemba, ingonera zakurenzemo ugapfamo. Kobwa Matimba, urabyuka ukajya muri akavampire mwegeranye. Bita chérie, afite ikintu cy'igituna wajya ubona ni ikibyimba kiri mu jisho. Mwirira, mwirira, bibaho. Kobwa nguyu, abakobwa ba Matimba, mwuka pfamwe. Mwakwiza kujya gushyira indimu mu maso kugira ngo atukura atya, indimu uvanga n'urusenda ugakamuriramo, umwuka apfamo. Kobwa hano cyane, uri umusirikare, urarirondo wapi? Babaraye baduhanga, duhanganye nabo bandese kuru dufese, bari babyirukanka nabyo, ugapfa amaso akarara yabyimbye, yatukuye. Mukamuriremo indimu, uvanga n'agasenda gakeya, ugashyiramo n'akantu k'akavu gashyushye. Iri ni ubuntu bw'ubutazitaza aho ngaho, ijisho rigasa neza, umuntu yakureba akajya ngo n'umwana w'uruhinja w'imyaka w'amezi 8. Cyane ni nkanjye muzandebe. Ibikorwa hano ugiye birambona bikavuza induru, bishaka no kumfata ku ngufu. Mfite ibanga jyewe, agafaranga karahari, nsa neza. Izi modoka muziveho, izi nazitwaye kera, ndajugunya. Ngareba iyo modoka, imodoka ikize ubu bwa Porsche ubu ngubu. Mwebwe mujya mureba niyo mparika yonyine twe n'abasitari bangahe ko nageze kuri Urban Boys. Ni Urban Boys ni ibiki? Bavuze induru ngo mwana uturenzeho, uturenzeho mwana, tuzakuririmba. Ntimuzibeshye, nzabasobanurire mwuka apfamwe. Ah, ndavuga ba Nyamagabe, ndavuga ba Nyamagabe. Mujye muva ku bagore bateye nk'ingunguru. Barakiza kihirimanga, gihirimanga, wagira ngo ni ingunguru bajugunye kuva ku musozi. Njye nakibonye hano, kinjiye hano, kirimo ha kabisa. Ubwo ufite akabuno gasumbana n'akandi, si ibi hejuru batunazemo, kiri hano inyuma, hano turi hano hafi. Abanyarwandakazi bagiye he? Ibi ni iki ko nsigaye mbabara cyane? Ababipa ntabwo bahamagarwa. Hamagara byibuze utere n'umuntu muri cyangwa urasobanura, abandi barakapfa gusa. Ntihagagire ngufu, ejo akagaruka yagarutse. Eugene ni Eugene, ntabwo mwari mubizi. Olivier ni Olivia, Oliver ntabwo ari Oliver. Ariko my friend, nimba mbabwire cyangwa mbarandukanye n'abandi bapapira. Aka gafite utuboko wajyaho ni imifupa, kari kahakanye. Ufite ubwenge buke, jya ureka tuvuge kicwe n'uburoro nizanira kishe ese cyagariwe. Uratangiye guhakana Olivier. Zalo. Yarazi ngo ndavuga Oliver, ni Olivia mister. Oliver bari umukobwa, nta n'umugabo mu Cyongereza witwa Oliver baba. Nushaka uzabikurikirane. Mvuga nk'uwize, mfite injyana mister. Abantu reka buriya reka mbasobanurire. Yes, cyagariwe. Ni nayo mpamvu nkora amajwi ba Petero, ba Yohana, ni ba John. John kandi ni izina ribi, ni urunagiro nawe mu Gifaransa. Simbizi niba Jean ari urunagiro kuko ni Jean, ariko nujya mu Cyongereza ugashaka ijambo John, ujye muri dictionary yitwa Oxford, uzasanga John ari urwiherero, ari hamwe banagira. Simbabeshya. Ezekiel ni ruhara yanga, ni umuntu muto kandi mwiza. Mama Mana nyagasani, icyababwira abakobwa ejo bundi igihe bashaka kumfata ku ngufu buri munsi, Imana ariko igakinga akaboko. Imana irankunda, irankunda cyane. Abantu bari bazi ngo meze nka Oscar, ngo yanga buriya ni isekurume, afite ibintu by'ibyoya byamanutse ku ruhu. Ntabwo njyewe meze nk'isekurume nkuru. Cyagariwe. Hano hari ikihishe cyo kirimo kiracunga filime, irajya mbere hasi kirebera, ntabwo cyishyuye n'atanu, kirareba filime kitishyuriye mister. Ni nka benshi muri mwe, ubusa mwajya mwishyuye, ni ubusurira mwampaye. Reba filime ukuntu iryoshye, muri mu nyungu gusa, mwungutse abantu barimo baricana mukishima, eh? Ukapfa mwe ntabwo ari mweza, ariko ba gitifu batarimo hano n'abapolisi batarimo, ariko abandi barakapfa. Abagabo ni ba sebayazana, abagore ni ba nyirabayazana. Nyiranaka bari nyiranaka wa se wa nyiranaka, abagabo ni senaka wa senaka wa kanaka. Yes, reka reka. Abakobwa buriya rwose sinzi ko no mu ijuru bazajyayo. Bo mu ijuru, abantu ngo bagaragaye baragiye mu ijuru ni batatu: Eliya, Enoka nande wundi harya? N'abamarayika bavuye mu ijuru banagaragaye. Iyo Imana ijya no kurema yaravuze iti: "Reka dukore umuntu dusa nawe." Ibonye umuntu ari wenyine iti: "Reka turume ikizamunezeza." Abagore babaremye nyuma, nta mugore uba mu ijuru. Eh? Wajya no mu muco nyarwanda ugasanga umuntu arakubaza ngo: "Niko, vuga igisokuru cyawe." Nta kinyogokuru kibaho, nyoko arapfa agacaho. Eh? Ntabwo ari mwo kwiheba, ntabwo mbacyuriye hano. Barababaye, baravuga ngo yaga yatuziye. Ariko abagore bambabariye, ntabwo mbatutse. Mu ijuru muri yo muruzuye. Bikira Mariya yarababanjirije, ariko ngo yapfuye kuwa karindwi, sinzi ko yazutse. Bajya babeshya ngo Bikira Mariya ngo dusabire, abe basabira iki? Yaraciye. Hari aho byanditse ko yazamutse ra? Ariko simbacyuriye, sinabatutse. Ariko abagore mu ijuru bariyo, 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 nubwo Imana yavuze iti: "Reka tureme umuntu dusa nawe." Kare madamu ngo yamara cyane, umugabo wese asa n'Imana, yamara kubona umuntu iremye asa n'Imana, umuntu asa n'abo mu ijuru, iti: "Reka ariko tumuremere ikindi kintu kizamunezeza hano." Pipi se erega harimo n'abantu b'ibihangano bya Petero, pipi arimo. Yesu ngo kuva kera yari ijambo, Imana ikavuga iti: "Bibe," ijambo akabikora. Ijambo yagiye kuruhuka, Petero maze nawe barahanze ati: "Ya, reka dutabare umwana w'Imana." Ba pipi bajyaho ijigo rimwe pa rikabyibuha kurusha irindi, igitsitsino kwa, umufuka ukaba urasohotse, nkongoro kwa, ijosi rikaba rirabyimbye. Ariko ntabwo ari polisi zo ku isi hose, hari izihuta. Njye hari izihuta nzi nk'iz'iwacu, ariko jya muri Repubulika Iharanira Abaturage ba Zamburi, mu gitondo ujya kumva ngo ha ngo abagore batandatu bafashwe ku ngufu muri karitsiye, ngo ubwana butanu nabwo babufashe. Abantu batinyuka n'ubwana koko. Iyo mugenzi nuko yari yararobeye kuri cya kindi, kumva uyu nawe yararobye kera gusa. Uyu yamwanze kubera iki? Kubera amabere ye. Abakobwa bafite amabere ameze nk'ibintu by'ibikarito, nta muntu ubakunda. Umukobwa wamubwira uti: "Wajimije buja," akavanaho ikibere kimeze nk'igitambaro ngo ci, akazimya, akongera akazingazinga akabika. Uyu ni cyamwangiye none uwo yakurikiye ufite amabere meza atumye bamurasa, amubanye ibibazo. Bakobwa, nimwige kurinda amabere yanyu atazamera nk'ibitambaro. Wajya gukubita chéri wawe urushyi yakurakaje, ukabona ukuboko ntikugera, ukamanura rya bere rirerire ngo pyu, ugasubiza ukazingazinga ukabika. Filime nuko igenze.